tugiye rero kwigana icyigisho n'ubundi kigendanye n'ubuturo bwera ku ngingo twakomeje kurebaho yo guhishurirwa umusaraba, ihishurwa ry'umucunguzi. Tugiye kureba umugabane wa gatandatu cyangwa se icyigisho cya gatandatu, ariko kuri uyu mugoroba ntabwo turi bujye muri detaye nyinshi twanyuzemo, ahubwo kuri uyu mugoroba ndifuza ko turebera hamwe ubuturo bwera ariko tukinjira ahera cyane. Nk'uko mubireba ubuturo bwera bwari bwubatse mu buryo hari irembo, wanyuraga mu irembo yazaga yitwaje igitambyo, ubwo twarabibonye, twabonye ko uyu muzenguruko washushanyaga gukiranuka kwa Kristo, kandi twabonye ko imbere winjira mu irembo hari igicaniro cy'ibitambo cyakutambirwagaho ibitambo. Umunyabyaha wicuza, umunyabyaha uzanye igitambo yagombaga kwaturira ibyaha bye ku gitambo mu ruhanga rw'igitambo, byaha bikamuvaho bikajya ku gitambo, yarangiza akisogotera igitambo kigashyirwa ku gicaniro cy'ibitambo kigakongorwa. Kandi twabonye ko umutambyi yashyiraga amaraso ku mahembe y'igicaniro cy'ibitambo, ubundi akajya kumuhongerera mu buturo bwera ahera. Nubwo umutambyi ari wajyaga ahera, ariko mu buryo bw'umwuka yagendanaga n'umunyabyaha, yabaga agiyeyo kubw'umunyabyaha, bityo bigasa nk'aho ari umunyabyaha ugiyeyo nubwo we asigaye hanze, ariko umutambyi yabaga agiyeyo kubw'uwo munyabyaha. Ni nako bimeze uyu munsi iyo twihannye, Yesu Kristo atubereye mu buturo bwera bwo mu ijuru, ariyo ku bwacu. Bityo niyo mpamvu uzasanga hari imvugo Pawulo yagiye akoresha nk'imvugo ngo Imana ikatwicaranya na Kristo mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Si uko umuntu ajya mu ijuru mu buryo buri fiziki cyangwa se mu buryo bw'umubiri, ahubwo umuntu w'Imana wese abana na Kristo mu buturo bwera bwo mu ijuru. Ubwo rero twabonye ko mu buturo bwera by'umwihariko ahera habaga hari ameza y'imitsima, hari igitereko cy'amatabaza, igicaniro cy'imibavu, umutambyi yongeragamo imibavu ihumura neza, kandi hagati y'ahera n'ahera cyane hakaba umwenda utandukanye ahera n'ahera cyane. Ahera cyane rero niho habaga isanduku y'isezerano. Isanduku y'isezerano yabaga iriho ubwiza bw'Uwiteka, kandi mu isanduku y'isezerano mo imbere hakabamo amategeko 10 y'Imana. Ubu rero tugiye gusoma turebe imihango yakorwaga rimwe mu mwaka. Ibyo tumaze iminsi tureba wari umurimo ukorwa buri munsi mu buturo bwera, ukorerwa buri munsi mu buturo bwera rimwe mu mwaka. Rero mu gitabo cy'Abalewi igice cya 23-26 gukomeza handitse amagambo akurikira. Uwiteka abwira Mose ati, ariko umunsi wa 10 w'uko kwezi kwa 7 ni wo munsi w'impongano, ujye ubabera uwo guterana kwera, mujye muwibabazaho imitima, muwutambireho Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro. Ntimukagire umurimo wose mukora kuri uwo munsi w'impongano, muhongererwaho imbere y'Uwiteka Imana yanyu. Umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe, kandi umuntu wese uzakora umurimo uwo ari wo wose kuri uwo munsi nzamurimbura mukure mu bwoko bwe. Abalewi 23 umurongo wa 26 kugeza wa 30. Twegeye imbere, isanduku y'isezerano irimo ibihamya nk'uko mubireba, niyo yari iri ahera cyane. Kandi twabonye ko muri iyo sanduku y'isezerano nyine hari harimo amategeko 10 y'Imana yari arimo imbere, bityo amategeko y'imihango akaba iruhande rw'isanduku y'isezerano. Urabizi ko amategeko 10 y'Imana yanditswe n'urutoki rw'Imana ubwayo, ariko amategeko y'imihango yo yari yaranditswe n'intoki za Mose. Imana ikabwira Mose, Mose akandika, ariko amategeko 10 yo yari yaranditswe n'ukuboko kw'Imana. Niyo mpamvu ari amategeko ahoraho, ni amategeko y'imico mbonera, ni amategeko adashobora guhinduka. Kandi Bibiliya itubwira ko muri Matayo igice cya 5 Yesu yavuze amagambo akomeye. Ku murongo wa 18 aravuga ngo, kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato, kugeza aho byose bizarangirira. Nuko uzica rimwe ryo muri ayo mategeko naho ryaba ryoroshye hanyuma y'ayandi, akigisha abandi kugira batyo,
ubwami bwo mu ijuru azitwa mutoya rwose, ariko uzayakora akayigisha abandi mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Aya mategeko rero impamvu adashobora kubaho n'agace gato nuko yari yaranditswe n'urutoki rw'Imana, kandi no mu buturo bwera bwo mu ijuru n'ubundi ariyo, kuko niyo mategeko agenga ingoma y'Imana. Mu gitabo cy'intambara ikomeye banditsemo amagambo akomeye, nawe ahita avuga ku bantu bavuga ko amategeko y'Imana atakiri ngombwa. Ndumva ari icyigisho cya 37 muzagisome ku ipaji ibanza, icyo cyigisho aho gitangirira. Yatanze urugero aravuga ati se byacyura iki umuntu aje akabwiriza abantu mu ruhame ko kumvira amategeko ya leta bitakiri ngombwa, ko kubaha amategeko y'igihugu bitakiri ngombwa. Aravuga ati birumvikana ko uwo muntu ntabwo yagira amahoro, uwo muntu ntabwo byamugwa neza. Ubu rero ubu birumvikana ko umuntu wakwica amategeko noneho y'Imana we azagerwaho n'ingaruka irenze urugero, kuko niba wica amategeko y'igihugu bikakugiraho ingaruka, uwica amategeko y'Imana we bizamugiraho ingaruka nta kabuza. Niyo mpamvu amategeko y'Imana ni ay'ukuri, amategeko y'Imana ahoraho, ahubwo Imana dukwiriye kuyisaba kugira ngo idushoboze kuyakurikiza no kuyumvira. Kandi twabonye ko kugira ngo twumvire amategeko y'Imana inzira ari uko umuntu aca mu irembo, akatura ibyaha byo ku gicaniro, akanyura ku gikarabiro, akabatizwa, akezwa, akarya ibyo ku meza y'imitsima, kwiga ijambo ry'Imana, igicaniro cy'imibavu, agasenga amasengesho, igitereko cy'amatabaza, akaba umucyo w'isi, akera imbuto zikwiriye abihannye, hanyuma agasohoza agakomeza ibiri mu isanduku y'isezerano, akumvira amategeko y'Imana yose uko yakabaye. Twegeye imbere rero nk'uko twabibonye ahera cyane h'ubuturo bwera, twabonye ko hariho kwezwa kuzuye imbere y'intebe y'Imana bigaragarira, cyangwa se isanduku y'isezerano igereranya no kwezwa kuzuye imbere y'intebe y'Imana. Ubuturo bwera rero dushobora nanone kubwiga muri dimensiyo yo kureba uburyo amasabato y'Uwiteka yakurikiranaga. Reka mbwire abantu badukurikiye ko muri Bibiliya tubonamo isabato y'umunsi wa karindwi, umunsi Uwiteka yejeje akawuha umugisha arangije kurema, cyangwa se umunsi Yesu yaruhutse amaze kuducungura akaruhukira mu gituro, ari nawo uyu munsi turiho. Ariko nanone tuhabona amasabato 7 abayuda ngarukamwaka abayuda bizihizaga, iyo ikaba yari iminsi mikuru y'Uwiteka. Isabato ya mbere ni Pasika, kandi kuri Pasika yashushanyaga urupfu rwa Yesu. Nk'uko mubireba nanone uko ubuturo bwera byari bugize byari biteretse, igicaniro cy'ibitambo twabonye ko cyashushanyaga aho Yesu umusaraba wa Kristo yabambweho, ni urupfu rwa Yesu. Ubwo rero mu masabato, mu minsi mikuru y'Uwiteka 7, isabato ya mbere yashushanyaga igicaniro cy'ibitambo mu buturo bwera. Indi sabato ya kabiri yari iminsi y'imitsima idasembuwe. Iminsi y'imitsima idasembuwe yashushanyaga umuzuko wa Kristo. Ubwo rero nk'uko igikarabiro nacyo twabonye ko binyuze mu mubatizo gishushanya gupfa no kuzuka kwa Kristo, ko iyo umuntu abatijwe mu mazi menshi abapfuye baramwiriza mu mazi akarengerwa, bishushanya gupfana na Kristo, cyangwa se gupfa ku mibereho y'icyaha, akava mu mazi ariyo shushanya kuzuka na Kristo, cyangwa se kuzukira kugendera mu bugingo bushya. Iminsi y'imitsima idasembuye nayo yashushanyaga umuzuko. Kandi gatatu, Pantekote, Yesu yinjiye ahera, kuko nibwo Kristo yatangiye umurimo wo kutubera umutambyi. Burya utangiye kuri Pantekote, abantu bamwe bagiye bibaza bati kuki hashize iminsi 10 ntahise atangira umurimo wo kuba umutambyi, cyangwa se ngo ahite yohereza Mwuka Wera mu isi. Dore ko asubiye mu ijuru hashize iminsi 10, azutse yamaze iminsi 40 mu isi, asubira mu ijuru, hashize iminsi 10 asubiye mu ijuru, yo atanga Mwuka Wera kuri Pantekote. Ari nabwo yatangiye umurimo w'ubuhuza w'ubutambyi. Impamvu nta yindi wenda, ariko icyo nacyo tukivugeho gato, icyo cyigisho twagambiriye, nuko muribuka ko Yesu Kristo yari afite intumwa 12, kandi umutambyi kuri efode yabaga yambaye efode iriho amabuye 12, ariho amazina 12 y'imiryango y'Abisirayeli.
birumvikana no kuri efode ya Yesu hagombaga kwiyongeraho n'amazina 12 y'intumwa ze, kuko twari dutangiye cy'isezerano rishya aho itorero rya gikristo ryagomba kuba rigifite urufatiro ku ntumwa n'abahanuzi. Izo ntumwa rero zari 11 mbere ya Pentekote, kuko Yuda yari yariyahuye, Yuda yari atarasimburwa, bari bataratora Matiyasi yo kumusimbura. Bityo rero Yesu yagomba gutegereza ko haboneka uwa 12, efode ye ikabiha amazina 12 y'intumwa ndetse n'amazina 12 y'imiryango y'Abisirayeli. Kuri Pentekote rero Yesu aba atangiye injya ahera nk'umutambyi, kandi ahera hari ubwo ibyari bihari murabyibuka, hari harameze y'imitima, igicaniro cy'imibavu, igitereko cy'amatabaza. Niyo mpamvu iminsi 10 yo kuvuza amahembe nayo wari umwe mu masabato yabagaho. Ubwo na Pentekote nuko ibi byose muzasoma mu mubare w'igice cya 23 uhere ku murongo wa mbere. Iminsi 10 yo kuvuza amahembe cyangwa se yo kuvuza impanda ni iminsi yabanzirizaga umunsi w'impongano, nayo yabagaho, ukaba umunsi w'ikiruhuko, ukaba nk'isabato. Umuntu nta Abisirayeli hari amategeko n'amabwiriza yagengaga iby'uyu munsi. By'umwihariko muri iyi minsi 10 babaga bitegura umunsi wo gucirwaho urubanza, habagaho kwiga ijambo ry'Imana, hakabaho gusenga, hakabaho gukora umurimo w'Imana wo kuburira abagenzi bavuza amahembe nyine babwirana bati mwihane mwitegure umunsi w'impongano wageze. Ibyo nabyo bikaba bigereranya n'ibyari biteretse ahera, kuko ameza y'imitsima ni ijambo ry'Imana, igicaniro cy'imibavu ni amasengesho, igitereko cy'amatabaza ni ukwamamaza ubutumwa bwiza tukageza umucyo aho utaragera. Bityo rero iyi minsi 10 yo kuvuza amahembe nayo mu buturo bwera ikaba yari hagarariye ibyari biteretse ahera. Hari umunsi w'impongano rero nawo wabagaho rimwe mu mwaka, ubwo umutambyi yinjiraga ahera cyane nk'uko tugiye kubireba, agakora umurimo wo guhongerera abanyabyaha. Uyu munsi rero nanone icyo washushanyaga cyarasohoye mu cya 844, nibwo n'ubundi umutambyi wacu mukuru Yesu Kristo yinjiye ahera cyane mu buturo bwera bwo mu ijuru. Ibi turi bigarukaho mu kanya. Bityo iyi sabato cyangwa se uyu munsi w'ikiruhuko witsaga umunsi w'impongano, uyu munsi nawo wari umwe mu masabato yaruhukwaga, ndetse nawo wari ukomeye cyane, kuko uyu munsi wasangaga atarihanye ibyaha bye by'ukuri, yaterwaga amabuye akavanwa mu ishyanga ry'Abisirayeli. Andi masabato rero abiri ni iminsi mikuru y'ingando. Hari umunsi utangira iminsi mikuru y'ingando n'umunsi w'isoza. Ikamba rero no kubabwira ko aya masabato yose icyo yashushanyaga mu buryo bwa gihanuzi cyarasohoye. Pasika yarasohoye, niyo mpamvu tutakiyizihiza. Iminsi y'imitsima idasembuwe yarasohoye, niyo mpamvu tutayizihiza. Pentekote yarasohoye, niyo mpamvu tutayizihiza. Iminsi 10 yo kuvuza amahembe igereranya na ya myaka yabanjirije cya 844 igihe cyaba Mireri bitegura kuza kwa Yesu, uko muzabisoma mu gitabo cy'intambara ikomeye, cyangwa muri Bibiliya mu mugani w'abakobwa 10 n'ahandi. Iyi minsi nayo yarasohoye, muzabisoma no mu byahishuwe igice 3 ku itorero rya Philadelphia. Umunsi w'impongano nawo warasohoye, ni nawo turimo, turacyawurimo, kuko uyu munsi Kristo namara gukora umurimo wo guca imanza zahereye ku basinziriye vuba zizaza no ku by'abariho. Uwo murimo nurangira Yesu Kristo azava ahera cyane, azava ku ntebe y'imbabazi, kandi icyo gihe nta kindi kizakurikiraho, impanda y'imperuka izavuga. Iminsi 2 rero isigaye itarasohora ni iminsi mikuru y'ingando, umunsi w'itangira n'umunsi w'isoza. Iyo minsi ni nayo mpamvu tukiyizihiza twebwe nk'Abadiventiste umunsi wa 7 binyuze mu cyitwa amateraniro makuru. Burya amateraniro makuru ni iminsi mikuru y'ingando, camp meetings mu cyongereza naho byumvikana biruseho. Nuko iyi minsi kishushanya ntago kirasohora. Iyi minsi ishushanya kuza kwa Yesu. Umunsi wibanziriza ni igihe Kristo azabaje, itorero rivuye mu isi. Umunsi w'isoza wa 8 ni igihe itorero rizaba rishyitse mu ijuru, kuko kuva mu isi urugendo abakiranutsi bazakora bava mu isi bajya mu ijuru ruzamara iminsi 8. Wa 7 bazaruka isabato, Mose na Enoki na Eliya bari, uwa 8 basohore mu ijuru. Ibyo minsi 8 ushaka kubisoma mu buryo bwa nubwo biri mu buryo bwa gihanuzi, uzasoma ibyahishuwe igice cya 8 umurongo wa mbere ahavuga impanda ya 7, aho batubwira yuko igihe Kristo yaragarutse mu ijuru habonetse ituza ringana n'igice cy'isaha. Ubwo ni ikimenyetso cya 7 cyari kimenwe. Ubwo icyo nacyo nikimara gusohora, ya masabato 7 mu buryo bwa gihanuzi cyashushanyaga yose kizaba kirangiye. Ariko isabato y'umunsi wa 7 yo itegeko rya 4 amategeko 10 y'Imana, ni isabato twizihiza ngaruka cyumweru
igihe cyose tukizirikana ko Imana ari umuremyi wacu, Yesu akaba ari umucunguzi wacu, ibyo tuzahora tubizirikana kandi tuzahora tuyizihiza. Nicyo gituma muri Yesaya 36:23 batubwira ko no mu ijuru no mu isi icyo tuzajya twizihiza isabato, kuko icyo ishushanya kuba Imana ari umuremyi wacu, Yesu akaba ari umucunguzi wacu, ibyo bizahoraho by'iteka ryose. Ahera cyane rero kugira ngo twumve umurimo w'urubanza, reka duhere muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14. Handitse amagambo avuga ngo, aransubiza ati, bizageza iminsi 2,300 ko bukiye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Aya ni amagambo yabwiwe Daniyeli, yabwiwe na marayika, yari amaze kubwirwa iby'agahembe gato, amaze kureba uburyo, kwerekwa uburyo agahembe gato kazakora ishyano, uburyo kazasiribanga ubuturo bwera, kakabusenya, yewe kagakora ibintu byinshi bibi cyane. Ariko abajije asubizwa yuko bizamara iminsi 2,300. Murabizi ko mu buhanuzi umunsi ungana n'umwaka, ubwo iminsi 2,300 ni imyaka 2,300, kandi iyo myaka iyo tuyibaze ni imyaka yarangiye cyangwa se yashyitse mu 1844 nyuma ya Kristo. Imvugo rero ivuga ngo ubuturo bwera buzabone kwezwa ifite double meaning. Hagombaga kwezwa ubuturo bwera bwo mu ijuru, ariko ubundi busobanuro bw'iri jambo kwezwa k'ubuturo bwera ni ugusubizwaho k'ubuturo bwera, cyangwa se to be restored. Nuko bwari bwarasenyutse nyuma y'imyaka 2,300 cyangwa kugeza mu 844, ubuturo bwera bwagombaga kongera bugasubizwaho, kandi ubuturo bwera bwo mu ijuru bwagombaga gutangira kwezwa. Wakwibaza uti se ubuturo bwera bwasenywe ryari kandi bwasenywe nande? Muri Daniyeli igice cya 8 umurongo 11 haratubwira ngo, nuko ririkuza ndetse ryirekesha n'umugabo w'ingabo, rimukuraho igitambo gihoraho, kandi ubuturo bwera burasenyuka. Iri hembe ryakuyeho igitambo gihoraho, kandi ubuturo bwera burasenyuka. Wenda kugira ngo twumve iby'agahembe, ihembe iryo ari ryo, iyo dusomye mu gitabo cyitwa Daniyeli n'ibyahishuwe, cyangwa se ubusobanuro bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, kuri paje y'118 n'119 ndasoma wenda nk'interuro ebyiri gusa. Bavuga ko igitambo cya buri munsi cyakuweho n'agahembe gato. Aka gahembe gato gashushanya Roma mu mateka yayo yose. Ubwo yaba Roma yayobowe n'abakayizari cyangwa Roma y'abapagani, na Roma yayobowe n'abakristo cyangwa se Roma ya gipapa, nizo zishushanywa n'agahembe gatoya kavugwa, cyangwa se n'irihembe rivugwa muri Daniyeli igice cya 8. Baratubwiye rero ngo ubuturo bwera bwasenywe ryari kandi bwasenywe nande? Uwabusenye turamwumvise, none yabusenye ryari? Iyo dusomye mu gitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe n'ubundi, kuri paje 483 batubwira amagambo akurikira. Baba batubwira ibya Babuloni, ariko n'ubundi Babuloni niyo Roma, nibwo bupapa. Baratubwira ngo mu ishusho y'ubupapa Babuloni yakuyeho ubutumwa bwiza, maze busimbuza uburyo bupfuye bwo kubona agakiza. Mwumva uburyo ubuturo bwera bwasenywe, kandi mwibuke ko twabonye ko mu buturo bwera ariho dusobanurirwa n'inzira y'agakiza. Mwibuke ko teme yacu ivuga ngo, Mana inzira yawe irahera. Niba inzira y'Imana irahera rero, tugiye kureba uburyo aka gahembe kasenye ubuturo bwera kagakuraho uburyo, kagashyiraho uburyo bupfuye bwo kubona agakiza. Ndi gusoma Daniyeli n'ibyahishuwe paje 483. Ndambukiranya no hakurya ngere kuri 484. Binyuze mu nyigisho yo kudasamanwa icyaha, Babuloni ihakana ko muri Kristo Imana yambaye umubiri w'umuntu. Babuloni yashatse uburyo yashyira ku ruhande umurimo w'ubuhuza wa Kristo, maze ishyiraho ubundi buryo bw'ubuhuza mu cyimbo cyawo. Yagerageje gukuraho ubutambyi bwa Yesu, ibusimbuza ubutambyi bwo ku isi. Aho bakubwira ngo kugira ngo woherwe ibyaha ni uko unyura ku musaseridoti cyangwa ku mupadiri mu ntebe ya penetensiya ukamwaturira ibyaha. Kandi ubwo bwari ubutambyi bwo ku isi, ariko bwashushanyaga umutambyi Yesu Kristo. Bityo kuba Kristo yarabonetse, ubutambyi bwo ku isi nk'uko twabibonye ntibukiri ngombwa. ubuturo bwera bwo ku isi ntitukibunyuramo, kandi nanone ibitambo ntabwo tukibijyana. Ariko Roma yo yakomeje iyo gahunda ndetse ishyiraho na gahunda ya penetensiya. Ngubwo uburyo rero n'ubundi yakomeje gusenya ubuturo bwera.
paje 484 yashyizeho ko agakiza gashingiye ku kwaturira ibyaha umuntu upfa, bityo muri ubwo buryo butandukanye umunyabyaha na Yesu, kandi muri Yesu honyine ariho umuntu ashobora kubonera imbabazi z'ibyaha bye. Babuloni ikiraho iteka inzira y'agakiza kaboneka kubwo kwizera, kayita ubuyobe buciriweho iteka, maze igasimbuza ubwo buryo agakiza gashingiye ku mirimo. Mu gihe ku gicaniro cy'ibitambo ari umunyabyaha yihaniraga kandi agakizwa ku bw'ubuntu bwa Kristo, Roma yo yashyizeho gahunda y'uko umuntu kubabarirwa bamuca ikiru, akavuga amasengesho ayasubiramo, bakamuha igihano cy'amasengesho n'ibindi, indurugensiya, amaturo, kera bajyaga bagenda ku maesikariye bapfukamye, wenda n'ubu bibaho simbizi, n'ibindi byinshi. Ibyo byose rero nibwo buryo iri somo risobanurwa ngo rikuraho igitambo gihoraho kandi ubuturo bwera burasenyuka. Iki gikorwa cyo gutuka Imana gisumba ibindi ni inyigisho ivuga ko umugati na divayi bihinduka umubiri n'amaraso bya Yesu, cyangwa se igitambo cya misa kivuga ko ari kimwe neza neza n'icyatangiwe ku musaraba, kandi ko mu buryo runaka kikavuga ko gitanga amahirwe aruta ay'ikikaruvari, kubera ko umurimo wo gucungurwa kwacu ukorwa binyuze muri cyo. Roma yo ivuga ko gucungurwa kwacu bikorwa binyuze mu gitambo cya misa, mu gitambo cya Eucharistia, kandi ikavuga ko igitambo cya Eucharistia n'igitambo cya misa kirusha ubushobozi n'ububasha igitambo cy'ikaruvari. Ibi byose rero ni ibyo Roma yazanye guhera mu mwaka wa 538 gukomeza, ririkuza cyane ndetse ryibeshyeshya n'umugaba w'ingabo, rimukuraho igitambo gihoraho kandi ubuturo bwera burasenyuka. Ubwo igitambo gihoraho uko cyakorewe turabibonye, n'ubuturo bwera uko bwasenyutse turabibonye. Ubwo ni gahunda y'iby'agakiza byasenye. None Daniel arasubijwe ngo bizageza iminsi 2300 ko bugiye bukira ubuturo bwera buzabone kwezwa. Bwongeye kubakwa gute? Tugiye kureba uburyo ubuturo bwera bwongeye kubakwa mu mateka y'ubugorozi, ariko turebe n'uburyo Imana yifuza ko ubuturo bwera bwongera kubakwa mu mitima yacu. Kuko abantu bose banyweye ku nzoga y'i Babuloni, bose aho bava bakagera nta buturo bwera bagira mu mitima yabo, kuko ntibazi icyitwa gutsindishirizwa kubwo kwizera, ntibasobanukiwe n'iby'igitambo cya Kristo, ntibasobanukiwe n'urugendo rwo kwezwa. Ibya Mwuka Wera ntibabizi, ijambo ry'Imana ntibaryiga mu mucyo w'ukuri kw'ijambo ry'Imana, cyangwa se mu mucyo w'umwuka w'ubuhanuzi. Amategeko y'Imana uko ari 10 ntibayazi. Bityo rero kuri bo mu mitima yabo ubuturo bwera Roma yarabusenye, Satani yarabusenye, none bwongeye kubakwa gute? Tugiye kureba rero uburyo Imana yongeye kubwubaka, ibugarura mu isi ariko mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'inzira y'agakiza, ariko nanone ababwemeye kandi bakabwakira ibusubiza no mu mitima yabo. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Igitabo cy'ubusobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe twagisomye. Muribuka ko ibiranga agahembe gato nanone cyangwa se ubwami bwa kane muri Daniel igice cya 2 hari icyo babuvuzeho. Umurongo wa 40 haranditse ngo ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma, kuko ibyuma aribyo bimenagura ibintu byose bikabijanjagura, kandi nk'uko ibyuma bimenagura ibintu byose niko ubwo bwami buzamenagura bukajanjagura butyo. Cyambere ni ubwami bwamenaguye kandi burajanjagura. Bwamenaguye iki rero? Ntabwo ari inzu bwamenaguye, si amabuye bwamenaguye, ahubwo bwamenaguye iby'umwuka, bwamenaguye iby'ukuri kw'ijambo ry'Imana mu mitima y'abantu. Daniyeli igice cya 7 umurongo wa 23 naho hari icyo Daniyeli yeretswe kuri ubu bwami bugeranywa n'agahembe gato. Maze wa wundi arambwira ati iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi, kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose, buzaconshomera isi yose buyisiribange buyimenagure. Isi yose rero bwarayisiribanze, isi yose bwarayijanjaguye, ahubwo muvandimwe wowe udukurikiye bwaba bwaragusigaje, waba wararokotse, kuko bugomba gusiribanga isi yose kandi nawe utuye mu isi. Ese waba wararokotse ntabwo wasiribanzwe nabwo? Bugomba kumenagura bukajanjagura iby'umwuka. Muri weho ubuturo bwera buracyahagaze, irembo rirahari, usobanukiwe nuko umunyabyaha rinyuramo, igicaniro cy'ibitambo ko umuntu yatura ibyaha akababarirwa, igikarabiro, umubatizo w'ukuri urawuzi, ibyo kwezwa, ibya temperance urabisobanukiwe, wiga ijambo ry'Imana, Mwuka Wera aba muri wowe, uzi imbuto za Mwuka Wera n'umumaro wa Mwuka Wera. Ese iby'amasengesho, ibihe byo gusenga urabigira? Amategeko 10 y'Imana urayazi kandi urayumvira? Agahembe gato rero ibi nibyo kajanjaguye mu madini ya Gikristo ariho muri iyi minsi ya none,
menshi cyane ndetse hafi ya yose. Ikindi kandi mu mitima y'abitwa ko batuye isi yose aka gahembe karabijanjaguye. Reka rero dushimire Imana. Imana ntijya ibura uko igenza. Imana imaze kubona ko agahembe kamaze kujanjagura, ko kamaze gusiribanga, kamaze gusenya ubuturo bwera, Imana yongeye kubaka gahunda y'ubuturo bwera, icyo yashushanyaga mu mitima y'abantu yifashishije ubuprotestani. Umuprotestani wa mbere yitwa Martin Luther, yavutse mu mwaka w'igihumbi 483, mu mwaka w'igihumbi 517 yitandukanyije na Roma. We birumvikana ko yari afite imyaka 30 n'umusago. Amaze kwitandukanya na Roma rero yaje gushyiraho amahame 95 yavugaga ku gutsindishirizwa n'umwuka wo kwizera, nuko abasubijeho gahunda Roma yari yarasiribanze ivuga ko umuntu atsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera igitambo cya Kristo gusa. Ubundi Roma na abaprotestani n'abagatolika bapfuye amagambo abiri, ni ijambo ryitwa endi na eron cyangwa se aron, kuko Kiliziya Gatolika yaravugaga ngo umuntu atsindishirizwa works, imirimo, and faith, n'ibikorwa. Ariko abaprotestani bakavuga ngo umuntu atsindishirizwa na faith alone. Ubwo rero abagatolika bahagararaga kuri endi, mu gihe abaprotestani bo bahagararaga ku ijambo ryitwa aron cyangwa se eron gusa. Niyo mpamvu Luther yazanye ihame rivuga ngo umuntu atsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera gusa, bidaturutse ku mirimo itegetswe n'amategeko nk'uko Bibiliya ibivuga. Bityo Luther ubwo yazaga inyigisho ye, ubuturo bwari bwari butangiye kubakwa, butangiye gusubirwizwa mu mitima y'abantu umucyo w'igicaniro cy'ibitambo, igicaniro cy'igitambo cya Kristo, umusaraba wa Kristo nk'ukiza abanyabyaha. Uwo mucyo Imana ibayongeye kuwutanga. Haje rero n'undi witwa John Smith. Uyu John Smith, ubwo Martin Luther yakomotswe n'abitwa abaluterani, usibye ko birababaje ko mu myaka hafi 2 n'igice ishize byaje gusoza n'ubundi abaluterani bongeye kwihuza n'abagatolika, ariko bahaguruka rwose bari bahabanye. Ariko ubu muri iyi minsi ntago bagitandukanye, kuko ubuprotestani bongeye gusinyana amasezerano y'ubufatanye n'ubugatolika. Ibyo murabizi byabaye ku itariki 30 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'ibihumbi 2017. Ubitero rya giprotestani rihari ribyemera kandi ribyandika rikabyamamaza ni itorero ry'Abadiventiste umunsi wa 7 gusa. Andi matorero menshi mu buryo buteruye, ayandi mu buryo bweruye yamaze gusubira kwa nyina uyabyara. Ubwo rero ni ukuba maso, kuko byasho 18 birahamagarira abantu ngo ubwoko bwanjye nimusohoke muri Babuloni, mudafatanya ku gihano yenda guhabwa. Dukomeje rero, Martin Luther amaze gusubiza igicaniro cy'ibitambo, Imana yahagurukije umugabo witwa John Smith. Nuko uyu mugabo Imana imuha umucyo w'umubatizo, kuko Roma yari yarashyizeho gahunda yo kubatizwa ku gahanga, ndetse burya si ukubatizwa n'irantizo, ni ugusukirwaho cyangwa se ni ugusukwaho. Nuko agarura umubatizo w'amazi menshi, umubatizo nk'uwa Yesu Kristo, umubatizo wemewe na Bibiliya. Nuko abamukomotseho kubera ko bari bahawe umucyo w'umubatizo cyangwa se kubatizwa amazi menshi bitwa ababatista. Ubwo Imana muri ubwo buryo inyuze mu baprotestani, inyuze mu bagorozi, mu bareformateri, igenda igarura ubuturo bwera. Ubu kugeza ubu habonetse n'igikarabiro, nk'uko nacyo cyari cyaravuyeho, kuko Roma yari yarakuyeho ibyo gutsindishizwa n'igitambo cya Kristo, yari yarakuyeho ibyo mubatizo w'amazi menshi. Ubwo abantu bari mu mwijima, ubuturo bwera yarabusenye mu mitima y'abantu. None kugeza ubu, nyuma ya Martin Luther na John Smith, tubonye igicaniro cy'ibitambo, tubonye n'igikarabiro. Mubatizo uduha imbaraga nshya mu by'umwuka, mu mibereho yacu. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Witwa John Wycliffe. John Wycliffe ni umugabo nubwo yabayeho mu myaka yabaye ntibabanziriza bose abo navuze haruguru. Ni umugabo wabaye intwari cyane, muzamusoma mu ntambara ikomeye. Ni umugabo nkunda. N'aba bandi babaye intwari, ariko John Wycliffe nawe yabaye intwari. John Wycliffe yashyize imbere mu gusemura Bibiliya ivanwa mu Kilatini, kuko Bibiliya yari yemerewe gusomwa n'umusaseredoti gusa, Bibiliya yari mu rurimi rumwe gusa. Nuko Wycliffe ashyira Bibiliya mu Cyongereza, afatanyije na bagenzi be bakora kopi nyinshi zoherezwa hirya no hino ku isi. Bityo ijambo ry'Imana riba rigeze ku bantu benshi. Umutsima uba urabonetse, ameza y'imitsima nayo aba asubijweho.
kuko Wycliffe yakanguriye abantu kwiga ijambo ry'Imana, gusoma ijambo ry'Imana cyane, bityo ubuturo bwera aho ameza y'imitima yari yarasenywe ngo Bibiliya yabaga izirikishijwe umunyururu munini, ikaba iri ahantu ku buryo nta muntu uwo ari we wese wayireba, ahari imanza n'abasaseridoti batarayisomaga, ariko Wycliffe ayobowe n'umwuka w'Imana arayisemura, akora kopi nyinshi zigera ku bantu, abantu batangira kwiga Bibiliya, bityo ameza y'imitima abasubijweho nk'uko n'ubundi yarasanzwe ari mu buturo bwera. Nyuma ya Wycliffe Imana yaje guhamagara undi mugabo witwa John Calvin cyangwa se Jean Calvin. Uyu mugabo ari we abiganaga nawe ari abaprotestani biswe abapresbyterian. Abapresbyterian rero Calvin ahaguruka yashyiraga imbere ikintu cyitwa gusenga. Ubwo abaprotestani ko bahagurukaga, buri wese hari umucyo Imana yamuhaga, ariko ukaza wiyongera ku mucyo yahaye mugenzi we. Urugero, niba Luteri aje akaza na Calvin baziye mu gihe kimwe, kuko basa nk'ababayeho mu gihe kimwe, byari bivuze ngo abari kumwe na Calvin baremera ko umuntu atsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera, kandi abari kumwe na Luteri nabo bari bwemere nanone ko abantu bakwiriye kwiga ijambo ry'Imana, ko abantu bakwiriye gusenga, bakemera n'iby'ababatista bya Smith by'uko abantu bakwiriye kubatizwa mu mazi menshi. Ntabwo barwanyanaga, ahubwo iyo umucyo wageraga kuri bamwe, bose bawugenderagamo, nubwo bari ahantu hatandukanye, ariko bakaba bagendera mu mucyo umwe Imana yabageneye, kuko bose bari bahuriye ku ngingo imwe, ku murongo umwe witwa kuba ari abaprotestanti cyangwa se abahakanyi bahakana inyigisho z'i Roma. Twegeye imbere rero turabona undi mugorozi nawe ukomeye cyane kandi wakoze iby'ubutwari, uwo nta wundi ni uwitwa John Wesley. John Wesley ni umugabo wakoze iby'ubutwari kandi abamukomotseho bitwa abametodiste. John Wesley rero yaje guhabwa umucyo kandi ashyira imbere umucyo wo kwamamaza ubutumwa bwiza, abamisiyoneri, kujyana ubutumwa hirya no hino, ariko ashyira imbere n'ikintu cyitwa ubutungane, kuba umwera n'umuziranenge, kwezwa no kunesha ibyaha binyuze mu guhabwa, mu kwakira imbaraga ya Mwuka Wera. Ubwo nawe abasubijeho igitereko cy'amatabaza, kuko cyashushanyaga Mwuka Wera, kandi umumaro w'Umwuka Wera ni uko dushoboza kugeza ubutumwa kure, nuko dushoboza tabaza rimurikira umwijima cyangwa se rimurikira abari mu mwijima. Nyuma yabo rero haje aba bagorozi bose. Imana yaje guhamagara witwa Mireri, ariwe wakomotsweho n'abitwa abadivantiste b'umunsi wa karindwi, aribo mbarizwamo, aribo Imana yahaye uyu mucyo w'ubutumwa bw'ubuturo bwera, umucyo w'amategeko 10 y'Imana, umucyo w'ubutumwa bw'abamarayika 3. Nuko itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi barirabonetse, Imana iriha umucyo w'amategeko 10 y'Imana, kandi Imana irihishurira ko buba bidatinze ko Yesu Kristo agiye kugaruka. Imana irihishurira yuko guhera mu 844 ubuturo bwera bwo mu ijuru bwatangiye kwezwa, ko imanza zatangiye. Bityo Daniel 8:14 birasohoye ngo aransubiza ati bizageza iminsi 2300 ko bugiye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Iri torero rero rihawe amategeko, iri torero ryuzuriyeho n'ubuturo bwera. Niyo mpamvu badivantiste mu nkuriki twahawe umucyo mwinshi. Njye nasomye amagambo mu bihamya by'itorero ko tuzanahanwa igihano kiruta icy'abandi niba tutagendeye muri uwo mucyo. Ariko nanone inyandiko igaragaza ko nitugendera mu mucyo twahawe tuzabaranwa n'abantu 144. Kandi abo bantu mu byaje 14 batubwira ko 14 batubwira ko bazaririmba indirimbo itabasha kumenywa n'umuntu uwo ari we wese. Ubwo rero dufite umucyo mwinshi, mureke tuwugendere mu ko wakabaye kandi tuwugeze ku batuye isi, kuko turiho mu gihe aho dufite ibintu byinshi byo kwigiraho, amateka menshi yo kwigiraho. Ariko kandi ikindi, nitutagendera muri uwo mucyo tuzakubitwa inkoni nyinshi, cyangwa tuzahabwa igihano kinini gikomeye cyane. Ndetse inyandiko ivuga ko tuzahabwa igihano kitakwihanganirwa, kingana n'ikizahabwa abapapa ba Pilato, abarenganyije Yesu, abarenganyije ubwoko bw'Imana. Niyo mpamvu kuba twarahawe umucyo mwinshi ni amahirwe nituwugenderamo, ariko ni ibyago bikomeye tutawugenderamo
kubera ko nk'uko tubibonye ni itorero ryabayeho, ubuturo bwari bumaze kubakwa, ni itorero ryahawe umucyo wose, ni itorero risobanukiwe n'ibyo kwihana, iby'umubatizo, ibyo kwezwa, ijambo ry'Imana, ibyo gusenga, ibya mwuka wera, iby'amategeko. Ni itorero rifite umucyo wose wa Bibiliya. Ngo ni ukuri, ngo Imana yarihaye ukuri, ngo itigeze iha abantu abo ari bo bose babayeho mu binyejana byatubanjirije. Mureke rero dusabe Imana idushoboze kugendera muri uwo mucyo. Laodikiya rero, ubusanzwe ijambo Laodikiya bisobanuye gucira abantu urubanza, bitewe n'uko riva ku magambo abiri y'Urugiriki ariyo laos bivuga abantu na diakeo bivuga guca urubanza. Bisobanuye ko ari itorero ryatangiye abantu batangiye gucibwa urubanza. None se urubanza rwatangiye ryari? Birumvikana ko urubanza rwatangiye mu 1844, kuko iriya myaka 2300 ariyo yucukumbuye ubwo buhanuzi witonze, ubona ko bwatangiye muri 457 nibwo itangira kubarwa nyuma ya Kristo, bugasoza mu mwaka mbere ya Kristo, bugasozwa mu mwaka 1844. Ubuhanuzi bugiyemo muri Daniel igice cya 9 barabigusobanurira, uhereye igihe bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana. Itegeko rya gatatu rero ryatanzwe na Aritazerusi ryo gusana uwo murwa n'urusengero, ryatanzwe muri 457 kugeza kuri Mesi y'umutware yavuze uko bizakurikirana ibyumweru 20 nuko hakurikiraho igika cya kabiri cyagenewe abakingana n'imyaka 1810. Ubwo ni ubuhanuzi, ubwo byigisho tuzigana imbere. Abadutegurira ibyigisho ndahamya nashidikanye ko nabyo bazabidutegurira tukabyigaho tukabasha kubisobanukirwa. Ubwo by'umwihariko ndabivugira ku bantu bari hano batamenyereye kwiga ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. Ubwo rero bwahishuraga ubuturo bwari bwahishuraga umurimo wa Kristo. Ubwo Pasika, uwo murimo Kristo yarawurangije, iminsi idasembuye Pasika Kristo yarawurangije. Pentekote, umurimo wo kuri Pentekote yarawurangije, iminsi 10 yo kuvuza amahembe, uwo murimo Kristo yarawurangije. Umunsi w'impongano, uyu murimo niwo Kristo ari gukora uyu munsi, niyo mpamvu ari wo murimo tugiye kwibandaho mu kanya dusatira umusozo wacu. Umunsi w'impongano rero, umunsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi buri mwaka wari umunsi w'impongano. Abalewi 23:27 haranditse ngo, ariko ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi niwo munsi w'impongano, ujye ubabera wo guterana kwera, mujye muwibabazaho imitima, muwutambireho Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro. Niwo munsi wabaga ukomeye kurenza iyindi yose, wakorwagamo gahunda z'ubuturo bwera. Uwo munsi wari isabato, izo bita mu Cyongereza ngo ni ceremonial Sabbath, kandi wari n'umunsi wo kwiyiriza ubusa. Kwiyiriza ubusa ari byo bijyanye no kwibabaza umutima. Aya masabato nayasobanuye, nizere ko umuntu wese ukurikiranye iki cyigisho ku iherezo ry'ubuturo bwera arabasobanukiye gutandukanya amasabato ngarukamwaka 7 yabagaho mu Bisirayeli n'isabato ngaruka cyumweru imwe mu mategeko 10 y'Imana. Aya masabato yashushanyaga Kristo. Yari iminsi mikuru 7 yabagaho buri mwaka, kandi kuri aya masabato cyangwa kuri iminsi mikuru uko abantu bitwaraga byari biteye nk'uko abantu bitwara ku isabato. Ariko ikindi cyatandukanye n'isabato y'umunsi wa karindwi, ntago aya masabato yabaga ari ku munsi wa karindwi yose, kuko nka Pasika ntago yabaga ari ku munsi wa karindwi w'icyumweru. Ariko uko abantu bari basabwaga kwitwara, muzasome mu Baroma 23 basabwa kutagira umurimo wose bakora, nk'uko isabato mu itegeko rya 4 imeze. Aho bitandukaniye rero, munyihanganire soma isomo abantu benshi bajya bajijishaho abantu benshi bajya babazaho abantu ibibazo bakabura ibisobanuro. Ndagira ngo dusome isomo rigaragaza itandukaniro riri hagati y'isabato n'amasabato. Ese isabato n'amasabato bitandukaniye? Mu Bakolosayi igice cya 2, urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya 2 umurongo wa 16 haranditsemo, nuko rero ntihakagire ubacira urubanza kubw'ibyo murya cyangwa kubw'ibyo munywa cyangwa kubw'iminsi mikuru cyangwa kubwo kuziriza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato, kuko ibyo ari igicucu kibizaba, naho umurimo wabyo ufitwe na Kristo. Muvandi mwurikiye, aya masabato yavugwaga aha atandukanye n'isabato y'umunsi wa karindwi. Amasabato yavugwaga naya uri kureba imbere yawe kuri screen. Naya masabato yashushanyaga umurimo wa Kristo,
aho pasika yashushanyaga urupfu rwa kristo yarasohoye, imitsima idasembuye yashushanyaga umuzuko wa kristo byarasohoye, pantekote yarasohoye, Yesu yinjiye ahera, akigera ahera ahita yohereza mwuka wera aza muri iyi si, iminsi 10 yo kuvuza amahembe yarasohoye, umunsi w'impongano urimo uyu munsi, niyo mpamvu tutawizihiza nawo waratangiye, ariko tunawurimo kuko wowe nta nubwo wabaga ari n'umunsi wo kwishima, ahubwo wabaga ari umunsi wo kwibabaza umutima nk'uko tugiye kubireba. Iminsi mikuru y'ingando twabisobanuye, hari umunsi utangira iminsi mikuru y'ingando ushushanya igihe Kristo azaba agarutse, hari n'umunsi w'isoza ushushanya igihe abana b'Imana bazaba bageze mu ijuru, iyo ntirasohora. Iyi minsi mikuru rero ariyo ya masabato yagendanaga, yari ifite imigenzo n'imiziririzo na gahunda zagendagaho, kandi ubuturo bwera nabwo bwari bufite imigenzo n'imiziririzo n'ibyo kunywa n'imboneko z'amezi n'ibindi byajyanaga nabyo, kubera ko n'ibyo byose byashushanyaga Kristo. nk'uko tumaze igihe tubireba, Pawulo yandikiye Abakolosai arababwira ngo ntihakagire ubakira urubanza ku bw'ibyo. Ariko ibi bitandukanye n'isabato y'umunsi wa karindwi, n'isabato Imana yaruhutse ikayeza ubwo yari imaze kuruhuka. Reka mbasomere irindi somo riboneka mu Befeso igice cya 2 umurongo wa 15. Haranditse ngo amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo babiri baremwemo umuntu umwe mushya muri we, ngo maze azane amahoro. Yesu rero urupfu rwe rwakuyeho amategeko y'iby'imihango. Ubwo niba rwarakuyeho amategeko y'iby'imihango, rwakuyeho n'aha twasomye ngo ceremonial sabbath, rwakuyeho amasabato y'imihango. Ariko ayo masabato y'imihango atandukanye n'isabato y'umunsi wa karindwi, kuko n'isabato yashyizweho umuntu ataracumura, n'isabato yashyizweho mu cyumweru cya mbere kiremwa. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Abalewi 23 umurongo wa 28 hatubwira ngo iki: ntimukagire umurimo wose mukora kuri uwo munsi w'impongano muhongererwaho imbere y'Uwiteka Imana yanyu. Murumva ko nabo bari barabujije kugira imirimo bakora nk'uko ku isabato n'undi munsi wa karindwi bibujijwe. Umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe, kandi umuntu wese uzakora umurimo wose kuri uwo munsi nzamurimbura mukure mu bwoko bwe. Mbere y'uko umutambyi yinjira ahera mu murimo we kuri uyu munsi w'impongano, umutambyi mukuru yabanzaga gutamba igitambo cy'ikimasa, akitambira kandi agatambira n'inzu ye cyangwa se umuryango we. Ntabwo umutambyi yapfaga kwinjira mu buturo bwera atamanje kwiyeza, kuko yajyaga imbere y'Uwiteka ahera cyane atiyejeje, yagwagayo. Abalewi 6:16 umurongo wa 6, Aroni amurike cya kimasa cyo kwitambirira ibyaha, ahongerere n'inzu ye. Kuri uwo munsi hategurwaga ihene ebyiri, imwe yo gutambira Uwiteka n'iyindi yo kohera mu butayu. Ibyo turabisoma mu Balewi igice cya 16 umurongo wa 7. Maze ajyane za hene zombi azishyira imbere y'Uwiteka mu muryango w'ihema ry'ibonaniro. Aroni afindire izo hene zombi, icyo afindisha kimwe cyerekane iyo Uwiteka, ikindi cyerekane iyo guhongerwa, iyo koherwa. Birumvikana ko izi hene ebyiri, imwe yagombaga gutambirwa Uwiteka, indi ikaba iyo koherwa. Umurongo wa 16, Abalewi 16 umurongo wa 16, nuko ahongerera ahera kubwo guhumana kw'Abisirayeli kwinshi no kubw'ibicumuro byabo, kubw'ibyaha bakoze byose, aba ariko agenza n'ihema ry'ibonaniro ribana nabo hagati yo guhumana kwabo kwinshi. Ntihakagire umuntu uba mu ihema ry'ibonaniro Aroni agiye kwinjira ahera kuhahongerera ibyaha, kugeza aho asohokeye amaze kwihongera n'inzu ye n'iterano ry'Abisirayeli ryose. Nta muntu wagombaga kujya mu ihema rye ngo aryame asinzire ku munsi w'impongano. Ariko twebwe twawinjiyemo mu buryo bw'ubuhanuzi, mu buryo bw'umwuka mu cya 844. Uyu munsi hagiye gushyira imyaka 176 Yesu yinjiye ahera cyane, ariko abantu bararyamye, ntibari gushaka Imana. Abantu bibereye mu byabo by'inyungu zabo, ntibitaye ku by'agakiza. Ariko reka mbabwire ko bavandimwe, ubwo Kristo agiye gusohoka ahera cyane, bizasozwa n'ijambo rivuga ngo birarangiye. Uwera nagumye yere, ukiranuka nakomeza akiranuke, ukiranirwa akomeza akiranirwe, n'uwanduye yandure. Niyo mpamvu ntihakagire umuntu uba mu ihema ry'ibonaniro Aroni agiye kwinjira ahera. Aroni yari umutambyi mukuru, kandi Aroni yashushanyaga, cyangwa se yari type ya Yesu, yashushanyaga Yesu. Bityo rero Kristo kuva mu cya 844 yinjira ahera cyane, aho yatangiye umurimo nawe wo guca imanza, cyane cyane urubanza kagenzuzi. Iki gihe ntabwo umwisirayeli witwa ko ari umwisirayeli yari akwiye kujya mu isi ngo asinzire, ntiyari akwiriye kujya mu byo yiboneye byose ngo bimutware umutima,
kuko natwe turi mu gihe kidasanzwe, igihe cyakwitwa igihe cy'impongano. Aroni arambika ibiganza bye byombi ku ruhanga rw'iyo hene nzima, yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'Abisirayeli kose n'ibicumuro byabo byose. Ibyaha bakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene, ayiha umuntu witeguriye ibyo ngo ayijyane mu butayu. Iyo hene iye ahatagira abantu, yikoreye gukiranirwa kwabo kose, uwo muntu ayirekurire mu butayu. Ya hene rero, ibyaha byose byihanwe muri Isirayeli mu mwaka wose byakurwaga mu butayu, byakurwaga mu buturo bwera, bigashyirwa kuri ya hene ikoherwa. Koherwa ni nko kuziturwa, ikarekurwa, igashyirwa mu butayu, ikoherwa, ntizagaruke mu bantu. Ese ibi byaba bisobanuye iki? Reka dusome mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, iki gitoya, kuri paji ya 304, kumve icyo iki gikorwa cyabaga gishushanya, cyo gutoranya ihene ebyiri, imwe ikaba iy'Uwiteka, indi igashyirwaho ibyaha, kandi yarangiza ikoherwa mu butayu. Ikindi kandi babonye ko mu gihe igitambo cy'ibyaha cyerekezaga kuri Kristo nk'igitambo, kandi ko umutambyi mukuru yashushanyaga Kristo nk'umuhuza, kandi ko ihene yo koherwa ishushanya Satani, we soko y'icyaha, ari nawe maherezo uzagerekwaho ibyaha byose by'abanyabyaha bihannye by'ukuri. Aha hari ikintu abantu batajya bamenya, niba utari ukizi, huguka ugitegera amatwi ukimenye. Satani azashyirwaho cyangwa se azahanirwa kuba ari we nyirabayazana w'icyaha, ariko nanone azanahanirwa ibyaha abantu bihannye. Niba uyu munsi nihannye ibyaha, iyo mbyihannye bikampanganagurwaho, bishyirwa mu buturo bwera bwo mu ijuru, cyane ko bisanga Kristo yarabipfiriye. Ibyo byaha rero by'abantu bose bihannye, byose abantu bose bigeze kwihana by'ukuri, nibyo bizashyirwa kuri Satani. None wakwibaza ngo abatarihannye bizagenda gute? Abatarihannye bazabyibariza. Impamvu rero Satani azira ko abanyabyaha bihana, abyanga. Impamvu arwanya inzira yo kwihana no kubarirwa ibyaha, ni uko Satani azi neza ko iyo abantu bihannye ibyaha bibavaho, akaba ariwe bizashyirwaho. Kandi mu gihano abantu bazahabwa mu muriro utazima, umuriro utazima si ukuvuga ngo ni umuriro uzahora waka, ahubwo ni umuriro udashobora kuzimywa n'umuntu, ariko muri uwo muriro utazima ukongora, uzakongora abanyabyaha, abantu bazajya bagira umubabaro, ni kimwe no mu byago 7 ujyanye n'ibyaha bakoze. Abakoze byinshi bazajya bababarwa cyane, nabo birangira bapfuye burundu by'iteka ryose, ariko bababaye cyane ugereranyije n'abakoze ibyaha bikeya. Mu buryo nk'ubwo rero, Satani azababazwa kurenza abandi bose, bitewe n'uko azabazwa ibyaha by'ubwe yikoreye, yigomeka ku Mana. Kabiri, yongere abazwe n'ibyaha byose by'abantu bihannye. Ubwo niba abantu bihannye ari benshi cyane, bakihana ibyaha byinshi cyane, Satani nawe azagerwaho n'umubabaro mwinshi cyane. Ngiyi impamvu nyamukuru ituma Satani arwanya inzira yo kwihana no kubarirwa ibyaha. Ngiyi impamvu ituma arwanya inzira yo kwatura ibyaha. Ngiyi impamvu Satani yahagurikije abitwa batumumenye, babwira abantu ngo ni amahoro, ngo Yesu yarangije byose, ngo abantu bashobora kujya mu ijuru batihannye. Reka dusubukure iki gihano. Binyuze mu maraso y'igitambo gikuraho ibyaha, igihe umutambyi mukuru yakuraga ibyaha mu buturo bwera, yabishyiraga kuri ya hene yo koherwa, ihene ya Azazeli, kubw'amaraso ye bwite. Igihe Kristo azakura ibyaha by'ubwoko bwe mu buturo bwo mu ijuru, ubwo umurimo we uzaba urangiye, azabishyira kuri Satani, ari we mu gihe cy'irangiza rubanza ugomba kuzahabwa igihano giheruka. Azahabwa igihano giheruka cyangwa se azahabwa igihano gikomeye. Ihene ya Azazeli yoherwaga ahantu hadatuwe, ntizongere kugaruka mu iteraniro ry'Abisirayeli. Uko niko Satani azacibwa burundu mu maso y'Imana n'ubwoko bwayo, kandi azarimburwa burundu mu kurimbuka guheruka kw'icyaha n'abanyabyaha. Intambara Ikomeye nto, paje 304, gukomeza uzasoma ibirenze ibyo tuvugiye. Niyo mpamvu mu Ntambara Ikomeye paje 349 bavuga ngo ubwoko bw'Imana bukwiriye gusobanukirwa neza n'icyigisho cy'ubuturo bwera n'icy'urubanza rw'igenzura. Murumva ko bijyanye. Ubuturo bwera n'urubanza rw'igenzura birajyanye. Abantu bose bakwiriye kwimenyera ubwabo umwanya ndetse n'umurimo umutambyi wabo mukuru, nibitaba bityo kugira kwizera gukenewe cyane muri iki gihe, no gusoza inshingano yabo Imana yaduhaye, no gusoza inshingano Imana yaduhaye, ibizabashobokera. Niyo mpamvu dukwiriye gusenga cyane muvandimwe,
kandi tukiga cyane. Ubuturo bwera bwo mu isi bwezwaga ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi buri mwaka, ariko ubuturo bwera bwo mu ijuru bwo buzerezwa rimwe kuri bose, kandi bwatangiye kwezwa mu 1844, kuko nibwo Yesu Kristo umutambyi wacu mukuru yinjiye ahera cyane ku iherezo ry'imyaka 2300 yahanuwe na Daniyeli, nk'uko twabibonye muri Daniyeli 8:14. Icyo gihe nibwo urubanza akagenduzi rwatangiye. Uwo munsi uzarangirana no kuza kwa Yesu, cyangwa kuza kwa Yesu nibyo. Reka iki kintu gisobanura nacyo, hari isomo abantu batajya bumva. Yesu yavuze muri Matayo 24 ko azaza nk'umujura, niko Bibiliya itubwira. Ese kuza nk'umujura kwa Yesu gusobanuye iki? Reka tumanze dusome uwo murongo 24:42. Nuko mube maso, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azazaho. Ariko ibi mubimenye yuko iyaba nyir'urugo yari amenye igicuku umujura aziramo, yakabaye maso ntiyakundiye gucukura inzu ye. Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza ariko umwana w'umuntu azaziramo. Satani rero hari ukuntu yaduhumye amaso, abantu batekereza kuza kwa Yesu nk'igihe azaba ahingutse ku bicu. Ariko burya kuza kwa Yesu, aho Yesu avuga ngo ntawuzi umunsi cyangwa igihe, ni igihe azahagurukira ku ntebe y'imbabazi. Kuko nahaguruka ku ntebe y'imbabazi arangije agiye kwami, icyo gihe nta muhuzi izaba igifite uyihuza n'Imana, uyivugira ku Mana, uyivuganira ku Mana. Icyo gihe nibwo Yesu azaba aje. Kuza rero no guhinguka ku bicu biratandukana. Reka mbabaze ikibazo, reka nifashishe urugero kuri Pasiteri Edizo. Reka tuvuge ko Pasiteri Edizo yaryamye mu nzu ifunze, bwacya mu gitondo agasanga abajura bacukuye inzu, bibye televiziyo, bibye muri salo, bibye intebe n'ameza, babitwaye. Ikibazo twamubaza ngo ese abajura baje ryari? Baje igihe yari asinziriye bagacukura inzu, cyangwa baje igihe yaboneye ko bamwibye? Nkeneye ko mwandika igisubizo muri comment. Ni igihe abajura baziye bagacukura inzu asinziriye, cyangwa ni igihe we yabyutse agasanga mu nzu bamwibye? Ubwo ni urugero turi gutanga. Ndatekereza ko igisubizo cyumvikana buri wese yatanga. Abajura baba baje igihe bacukuye inzu abantu basinziye, ntabwo ari igihe twamenyeye ko batwibye. No kuza kwa Yesu rero avuga ngo azaza nk'umujura bisobanuye iki? Nuko nta muntu uzamenya igihe Yesu yahagurukiye ku ntebe y'imbabazi, ariko igihe Yesu azahingukira ku bicu cyo abantu bazakimenya. Imana yacu yagucyubahiro. Ndetse nusoma mu nyandiko z'ibanze, abantu bazaba bazutse mu muzuko udasanzwe, bazukiye guhabwa ubugingo buhoraho, uzabisoma mu nyandiko z'ibanze paje 222 na 223. Yesu azababwira umunsi n'isaha azahingukiraho ku bicu, ariko igihe cyo guhaguruka ku ntebe y'imbabazi cyo ntawuki. Niyo mpamvu ukwiriye kwitonda, ukiboneza, ukitunganya, kuko igihe Yesu azahagurukira ku ntebe y'imbabazi nicyo yegereranyije no kuza kwe, aho avuga ngo azaza nk'umujura. Kandi Bibiliya ivuga ko uwo munsi uzatungura benshi biraye, kuko Yesu azaza nk'umujura nk'uko yasize abivuga. Reka twegere imbere. Mwakoze ibisubizo mwatanze, Imana ibahe umugisha. Dukomeje rero n'icyigisho cyacu. Ubuturo bwera cyangwa se gahunda y'imyaka 2300, Bibiliya igaragaza ko kuri uwo munsi w'impongano, mu gihe umutambyi mukuru yabaga yinjiye ahera cyane guhumanura ubuturo bwera, Abisirayeli basigaraga hanze basenga, binginga Imana ngo ibyaha byabo bibabarirwe. Basigaraga bibabaje imitima kubw'ibyaha bakoze, basigaraga basabana imbabazi hagati yabo. Mbese wabaga ari umunsi uteye ubwoba, nta muntu n'umwe wawubagamo anezerewe, ahubwo abantu bose babaga bibabaje umutima, basaba Imana kubemera nk'abana bayo. None natwe ko turi mu munsi w'impongano, ibi waba uri kubikora? Ibi mbabwiye muzabisoma mu Balewi 23:33 gukomeza, kandi muzasoma igitabo cyitwa Integuza ya Kristo, cyangwa se Integuza nimero ya 6, paje ya 16 kugeza ku 17, nabyo naho muzabihasanga. Bavandimwe rero turi gusatira umusozo, ariko reka dusatirane umusozo aya magambo y'ibyiringiro. Zaburi 32 umurongo wa mbere haranditsemo
zaburi iyi ni iya Dawidi, ni indirimbo yahimbishijwe ubwenge, iravuga ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Aya magambo nubwo zaburi Dawidi yayavuze kera, ariko aya magambo yongeye kutubwirwa uyu munsi. Hahirwa umuntu wababariwe ibicumuro by'ibyaha bye bigatwikirwa. Muri uyu munsi w'impongano akaba ari umuhamya yuko yababariwe ibicumuro bye, ko ibyaha bye byatwikiriwe. Hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa, umutima we ntubemo uburiganya. Umurongo wa 5 Dawidi atanga ubuhamya nkunda cyane, aravuga ngo nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye, naravuze nti ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Hahirwa umuntu wacumuye, hahirwa umuntu wababariwe ibicumuro bye, hahirwa umuntu ibyaha bye byatwikiriwe. Hari umuntu wigeze ubaza ngo ikibazo ngo cy'ibicumuro n'ibyaha, icyo wenda nubwo ntari bigusobanurire mu buryo bwimbitse, ariko icyo nakubwira, byaba ibyaha byaba ibicumuro byose bizakurimbuza nutabyihana. Ariko aho bitandukaniye hamwe nuko igicumuro ubasha kugikora utakigambiriye cyangwa tukagikorera mu ntekerezo, icyaha ubasha kugikora wakigambiriye, wagishyize mu bikorwa, wagipuraniye, kandi kikagaragarira abantu. Ariko ibyo byombi ni ikizira ku Uwiteka. Hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa, umutima we ntubemo uburiganya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngiki cyo dusabwa kuri uyu munsi w'impongano watangiye mu cya 444 mu ntambara ikomeye, paje 350, intambara ikomeye nto. Elina White yanditse amagambo akurikira, yaravuze ngo ubu turi mu munsi ukomeye w'impongano, mu gihe cy'imihango yo ku isi yo ku munsi w'impongano yakorwaga mu buturo bwera bwo ku isi. Iyo umutambyi yabaga ari guhongerera ubwoko bw'Abisirayeli, bose basabwaga kubabaza imitima yabo babinyujije mu kwihana ibyaha no kwicisha bugufi imbere y'Umwami Imana, kandi uwabaga atarabikoze yacibwaga mu bwoko bwe. Aya magambo ari mu nyuguti z'umukara cyane, icyo atubwira ni nacyo natwe dusabwa uyu munsi. Basabwaga kubabaza imitima yabo babinyujije mu kwihana ibyaha byabo no kwicisha bugufi. Sinzi umuntu uri gukoresha remote control yaba atwihanganiye. Bose basabwa kubabaza imitima yabo babinyujije mu kwihana ibyaha no kwicisha bugufi imbere y'Umwami Imana, kandi uwabaga atabikoze yacibwaga mu bwoko bwe. Ni nako bimeze mu gihe cyacu. Umuntu utazakora ikitwa kwihana no kwatura ibyaha bizasozwa akuwe mu gitabo cy'ubugingo. Mukuri nk'uko muri iyi minsi mike isigaye, reka nsubiremo, mukuri nk'ubwo, mu buryo nk'ubwo muri iyi minsi mike isigaye, mu buryo nk'ubwo muri iyi minsi mike isigaye y'igihe cy'imbabazi, abantu bose bifuza ko amazina yabo adahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo bakwiriye kwibabariza imbere y'Imana, batewe agahinda n'icyaha kandi bafite kwihana nyakuri. Bakwiriye kwinira bakisuzuma mu mitima yabo. Aba ariko babwirwa ni abantu bigeze kwihana, kuko niba amazina yabo aba yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Abatarigeze kwihana bo, batarigeze kunyura mu irembo ngo bakire igitambo cya Kristo, bemerwe n'Imana nk'abihannye by'ukuri, bizere umusaraba, abo bo urubanza rwabo ruratangaje, kuko bo ruzaba mu gihe cy'imyaka 1000. Bo ntaho banditse mu bitabo byo mu ijuru, mu gitabo cy'ubugingo. Ntabwo rero wasiba umuntu mu gitabo cy'ubugingo atarigeze acyandikwamo. Ibi birabwirwa bitwa ko ari ubwoko bw'Imana, bikanabwirwa n'abiteguye kuba ubwoko bw'Imana, biteguye kwihana no guhindukirira Imana. Aba nibo abantu bose bifuza ko amazina yabo adahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo, bakwiriye kwibabariza imbere y'Imana batewe agahinda n'icyaha kandi bafite kwihana nyakuri. Bakwiriye kwinira bakisuzuma mu mitima yabo. Umwuka udafashije kandi w'ubupfapfa ugundiriwe na benshi bavuga ko ari abakristo ugomba kurekwa. Imbere y'umuntu wese ushaka gutsinda ingeso mbi zirwanira kugenga umuntu, hari urugamba rukomeye. Umurimo wo kwitegura n'uw'umuntu wese ku giti cye. Ntabwo dukirizwa mu matsinda. Ntabwo ubutungane no kwitanga by'umuntu umwe bishobora gukemura ubukene bw'iyo mico
mu wundi muntu. Ntabwo nubwo amahanga yose agomba guca mu rubanza imbere y'Imana, ariko Imana izagenzurana ubwitonzi urubanza rw'umuntu wese nkaho nta wundi muntu uri ku isi. uwo muntu wese azagenzurwa ngo harebwe niba adafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa gutya. Ngo Imana izagenzura urubanza rw'umuntu nkaho ari we wenyine utuye ku isi. Na bya bindi wakoreye mu rwiherero uri wenyine, na bya bindi utekereza, ibyo byose ijuru rirabizi, ribyitayeho. Ijuru nirisanga utarabyihannye byose ngo byaturire imbere y'Imana, nta kabuza umuntu wese azagenzurwa ngo harebwe niba adafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa gutyo. Ibi bizaba bijyanirana n'irangira ry'umurimo wo guhongerera biratangaje. Uko uwo murimo ukorwa bifite agaciro gakomeye. Muri iki gihe urubanza ruri gucibwa mu buturo bwera bwo mu ijuru. Hashize imyaka myinshi uyu murimo ukorwa, vuba bidatinze nta muntu uzi icyo gihe icyo ari cyo, urwo rubanza ruzagera ku byo abariho. Imibereho yacu igomba kunyuzwa imbere y'Imana y'igitinyiro. Muri iki gihe kurenza ibindi bihe byose, ni ngombwa ko buri muntu wese yumvira umuburo w'Umukiza uvuga uti mube maso musenge kuko mutazi mube maso, ariko rero nutaba maso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Ibi tubisomye mu ntambara ikomeye paje 350 na paje 351. Slide dusorejeho iravuga ngo niyo mpamvu dusabwa kwihana no kwezwa, kandi kwezwa ni ukunesha mu buryo bwuzuye. Yeshuwe 3:3 aratubwira ngo nuko ivuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise byitondere kandi wihane. Ariko rero nutaba amaso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Kuza nk'umujura twabonye icyo bisobanura. Imbere na mbere ni uguhaguruka ku ntebe y'imbabazi. Unesha niwe uzambika imyenda yera, kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro.